Imvura yaguye ku munsi weje kica abantu ndetse ikangiza n'ibikorwa remezo byinshi bitandukanye harimo amazu yagiye asenyuka inakora nabo yagiye itwara ariko bakarokoka. Urugero ni mu kagari ka Kamuhoza, umurenge wa Kimisagara w'akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Hari umwana akaba yaratwawe n'amazi, ubundi aza kuyavanwamo watabaye arenga urugo amusamira hafi muri ruhurura. Twaganiriye n'uyu mugabo atubwira uko yamurokoye. Nitwa Bineza Rusiane, ndi umuturanyi w'udrenuye muri ino nzu. Imvura yaguye ari nyinshi, mu by'ukuri kubera ko ngiyeyo amazi atinjiye mu nzu, baza bahungiye iwanjye. Ubwo amazi nyine akubita umwana bari bagiye kwambuka, ambona murenganye urugo. Ubwo nyine nahise nkora uburyo ubona hano ukuntu hameze, nahise nsimbuka njya kumufata mu mazi hanze. Ariko mu by'ukuri iyi mvura yatwangije cyane. Zino nzu zose haba ruguru haba no hirya, inzu zose yazangije ibintu byose biko twagiye tubitora ara hepfo, amasahane bimwe byagiye, amajerekani. Nubwa mbere amazi angana gutya batwaye cyangwa abanjye kuva nagera hano n'ubwa mbere mbibonye. Mu by'ukuri wenda imvura yajyaga igwa ukabona irangiza, ariko njye kuva nagera hano muri uru rugo n'ubwa mbere mbibonye ni imvura idutunguye bigeze hano. Hagati ariko nyina w'uyu mwana nawe aragaruka kuko byamugendekeye. Njyewe nyine ni mama w'umwana witwa Nyiransengiyumva Sara. Amazi yuzuye mu nzu, dusohotse ngo tujye kumuturanya ibintu byose byarengewe. Mu gihe ngiye kumwambutsa amazi andusha imbaraga, nanjye aramfata nagarukiye aha ahita acamo hariya. Uyu mugabo niwe wahise wurira urugo ahita ajya gutangira, yuririye hariya ahita atanguranwa nawe. Aha ariko avuga ko uretse uyu mwana ashima Imana ko yarokotse, ariko nanone ngo n'ibiryo yari yahawe bitewe n'icyorezo cya coronavirus nk'umuntu utishoboye nawe byaje guhita bitwarwa n'imvura atarabiryaho, kuko ngo yaratangiye guteka agaceri gake gusa. Akaba anasaba ko ngo yakongera akitabwaho kuko ni ibintu bye byose byangiritse nk'uko abivuga. Ibintu byose byangiritse na matera kubera amazi yahururaga menshi, ibintu byo kurya byagiye n'ibyo bari baduhaye. Bari baguye ibyo kurya amazi arabitwara. Byari ibiro bitanu by'umuceri na kawunga ibiro bitandatu. Iyi n'ibishyimbo ibiro bitatu. Nari natetseho ku muceri. Ibyatumye tuhita tubaza umuyobozi w'uyu mudugudu, maze nawe atubwira ko bagiye kureba icyo bakora kugira ngo bahite bamuheraho. Habimana Thomas, ni umuyobozi w'umudugudu wa Rurama, aha ngaha turi. Ubu ikintu turakora cyihuse, kubera ko n'umuntu turimo gutanga ibiryo ku bandi bantu batari barafashe bari basigaye, ariko hari lisite dutegereje, hari lisite irimo kuza ukasa igarutseho abandi bafashe. Ikintu cyihutirwa ni uko lisite igiye kuza tubona aho abandi bafashe, hanyuma tukamusimbuza uwafashe tukamuhereza n'umubyeyi kugira ngo abashe kubona ikimutunga muri iyi minsi. Nabo muri aka gace biragaragara ko amazi ava ku musozi wa Mo Kigali agenda arushaho kugenda yangiriza abaturage. Bakavuga ko impungenge bafite ni uko imvura ikomeje kugwa gutya ngo nta kabuza nabo yabahitana. Celestin Wirusha Maboko, BTN TV.